Edison Mpayimana, nawe nkaba ndi umusikuti w'u Rwanda. Yego, bimwe mu bibazo by'uko urwibutso rwa Nyarwa, ese mwasobanukiwe amateka ndetse n'ibyabaye muri iyi myaka 30 ishize? Okay, murakoze cyane. Twagize igikorwa cyo gusura runo rwibutso, badusobanuriye byinshi, badusobanuriye ibijyanye n'imibiri ihari irenga 15,000, ndetse banadusobanuriye ukuntu abantu bagiye bava mu nce zitandukanye nka Kicukiro, Sonatube, baza guhungira aha ngaha. Badusobanuriye ibijyanye n'amajardin ahari ndetse n'ibimenyetso biri hano icyo bisobanura. Ikintu cyose kirimo hano twavuga yuko gifite icyo gisobanura kandi gifite icyo gihagarariye. Rero ni ibyo ngibyo badusobanuriye kandi baduhaye inama. Inama ya mbere twabonye ni uko turi bato ariko ntituri gito. Ibyo abadukuriye cyangwa abaduhagarariye bakoze, natwe dufite kubigenderaho, tugatera ikirenge mu cyabo, ndetse tukanabagenderaho mu byo bakoze, mu gikorwa cy'ubutwari bakoze. Yego, nk'urubyiruko mwasuye urwibutso, ese nkamwe mwavutse amateka yarabayeho nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, mwiteguye gute guhangana n'ababiba amacakubiri hagati yanyu ndetse n'abagifite ingengabitekerezo ya jenoside? Murakoze cyane. Navuga ko muri iki gihe turimo ntabwo turi kwibuka gusa, ahubwo turi no gukora reflection y'abo tuzaba, tubyigiraho. Uku nguku ibyabaye byose, amateka y'igihugu cyacu, igihe gitambutse ni kinini, twigiyemo byinshi kandi tumenya yuko ikintu cyatandukanyije Abanyarwanda twese hamwe cyabanje kuba ari ubumwe bwabatandukanyije butari buhari. Rero nk'urubyiruko icyo twumva ni uko twakwigira ku byabaye, ndetse tukiyemeza yuko tugiye guhinduka, ndetse tugafata imyanzuro yo kunga ubumwe, tugakorera hamwe, ndetse tukubaka urukundo hagati yacu. Nk'u Rwanda rw'ejo mwiteguye gukora iki kuri abo bagifite izo ngengabitekerezo? Ese u Rwanda mwumva mu myaka 5 ruzaba rumeze rute? Okay, ikintu cya mbere twiteguye gukora, nk'uko maze kubivuga, ni ukubaka ubumwe, ni ukubaka ubumwe mu rubyiruko twese, twese turi hano, ndetse n'urubyiruko rw'u Rwanda muri rusange, ndetse n'inyigisho zigakomeza gutambutswa. Ntabwo aba kera aribo bazakomeza kwigisha, bizagera igihe nabo babe baruhutse. Ndetse nk'urubyiruko turi hano ndetse tuhari muri kino gihe, nitwe tuzafata uwo mwanzuro, nitwe tuzaba dufite izo nshingano zo gukomeza kwigisha abahabaye, abazaza, kugira ngo bakomeze kumenya amateka y'igihugu cyacu. Murakoze cyane.